nziza cyane aho twagaragaje ko turi abana b'Imana muri Kristo kabavandimwe guhura nk'uku rero tugasabana tugahuzwa na siporo ni ikintu gishimangira ubuvandimwe burenga imipaka kuko byagaragaye rwose ko guhuza abapadiri ba diyosezi ya Ruhengeri n'abapadiri ba diyosezi ya Muyinga wabonaga ari ibintu abantu bari banyotewe byari ibintu byiza cyane kandi batweretse n'imikino myiza batweretse ubuhanga bwabo ni ukuvuga rero ko uyu mukino nawushimye cyane kandi ndifuza ko ibi bintu byajya bikomeza kugira ngo abantu bakomeze bahure bishime buba ku buvandimwe ubundi kintu cyose kigira intangiriro ubu rero ndahamya ko ibintu nk'ibi ngibi twishimiye tuzabona n'ubundi buryo nk'ubu ngubu nkaba nizera ko amakipe ya diyosezi ya Muyinga abasaseridoti ba diyosezi ya Muyinga nabo bazagira igihe bakaza bakadusura maze ibi byiza ibi birori ibyishimo tukabisangira n'abakristu abihaye Imana abasaseridoti n'abandi bose muri rusange muri diyosezi yacu ya Ruhengeri Burundi n'u Rwanda dufite ibintu byinshi biduhuje ururimi muravuga tukumvikana nubwo hari amagambo amwe n'amwe ashobora kuducika ariko umuntu akumva aho biganisha ubundi rero nkaba mbona rwose amateka twaduhuje noneho iriya mipaka ntabwo ari dutandukanya ahubwo ni duhuza iyo tuvuze imipaka buri gihe tuba tuvuga ngo ni imipaka iduhuza ubu rero hari imipaka iduhuza ihuza u Rwanda n'u Burundi ubu rero ni ukuvuga ngo amarembo gafunguye tuzakomeza dushyira imbaraga mu guhura ndetse usibye ibi bikorwa tugira n'ibindi biranga ibi bikorwa bituma abantu bakomeza kubaka ubuvandimwe kwakiriwe neza cyane mu gihugu cy'u Burundi kuva twinjira hariya ku mupaka wa Nemba twakiriwe neza n'urugwiro rwinshi noneho noneho mu gihe cy'imipira mu gihe cy'imikino byagaragaraga rwose ko hari ubuvandimwe hari akanyamuneza mu bantu abantu bari muri iyi stade uko banganaga byerekana nyine ko abantu bashaka guhura kandi bakarushaho kwegerana bubaka ubuvandimwe rero ndahamya ko hazaba n'ibindi bikorwa byinshi byiza byatuma abanyarwanda n'abarundi bakomeza kumva kandi bakabana kivandimwe ndumva icyo umuntu yagaruka cya mbere ni ugushimira abarundi uburyo batwakiriye noneho icya kabiri ni ukubatumira namwe mukazaza kugira ngo dusabane iwacu cya gatatu nuko numva abantu bose bakumva ko turi abana b'Imana muri Kristo tukabavandimwe maze tugashyira ibikorwa by'ubuvandimwe bituma abantu begerana bakarenga ibibatanya ahubwo buri gihe bagashaka ibibahuza